Uzibuke guhahira urugo. Uyu nawe yanditse agira ati: "Ntuzaryamire, uzatekereze imishinga ituma mutera imbere." Babyita gusomera urupapuro mu ibahasha. Gusomera urupapuro mu ibahasha. Base amahabasha mwubase amahabasha mwubase amahabasha. Uzibuke kwambika umudamu wawe. Nishimwe, nkwandikiye ngira ngo nkugire inama, uzubahe umugabo wawe, uzajye umutegurira imyambaro abone uko ajya gusenga kare mu gitondo buri ku cyumweru. Uzubahe nyokobukwe, uzakundane na mukeba wawe. Ese arahari? Arahari mukeba wawe? Ni mukeba ni ko wabyita wa mukuru ari hehe? Ari mu gikari. Aya ni yakera hino naza gutya. Umuntu wanditse gutya yari yibeshye, niba hafi niko uvuze wowe mu ijambo. Turi korari ntazatinda, muzakorere Imana munaririmba, ntimuzate korari. Korari ntazatinda yabandikiye, ariko ntegereje hari abantu muzi nishimwe ategereje natwe ngo tubahe amashyi n'inkunga. Nabahari ntabwo nakoraho uyu mwanya bataje. Ngo yabuze iki? Ubu mbisoza gutyo, abemera ko mbisoza gutyo mumanike. Yazizamuye hariya ruguru, dushyiriremo akisha umuntu yimawe. Kugira ngo mutajya akirya wenyine, uzajye uhaho na nishimwe mu gisangire. Yego niki, urakaza neza. Ntubona mama we yari yagiye kwita kuri uyu, niyo mpamvu. Yego, egera hariya, banza umuhore, banza umuhore. Yego, ntubona se utu rwose tuzakundana, tuzafashanya rwose rwose. Ntureba se? Ariko mwabahaye amashyi n'impundu. Yego. Amutsinda nk'abapfuye, hari abatazi iby'urukundo we, bavuga bo bihebeye. Yimbavu umwana adazifatiriye musi ararenze, ye musi ararenze. Yaba atararongora ariko kuzamutumira agashyushya ikirori cyanjye. Reka nanjye nk'umuhanzi noneho nigire nk'uyu musore warongoye, hanyuma ambwire umuvugo uyu mukobwa mwiza. Ni umunsi nibuka nkashima Uwiteka wanteturuye akampa umugore mwiza uruta ubutunzi bwose nagize n'ubwo nzagira. Ni umunsi nibuka ko nari naranzwe n'abo nakundaga bose, ntazi yuko hari uwunkunda kuruta ibyo ntunze n'ibyo nzatunga byose. Ni umunsi nambitswe impeta impesha ibye byose ntacyo yizigamiye. Ni umunsi nibuka ko ntapfunyikiwe ikibiribiri. Ni umunsi unyibutsa ko nubwo mbabazwa none mba nteganyirizwa ibyiza bizaza. Iyo ntatozwa ko gukunda atari ko gukundwa, kwita. Kwitoza kubaha unkunda byari kuntonda. Nkushimiye ko wankunze ntacyo ushingiyeho, nkushimiye ko ukinkunda kandi wikundishwaho n'abandusha ubushobozi. Uzakomeze unkunde, nzarusha. Ihumeka, sinzahungabanywa n'ibihwihwiswa havugwa yuko ejo hanjye atari heza hashingiwe ku biri kumbaho. Zoronge Empire.